ku murongo wa telefone dufite president turamye umukiza Pascal uyu nguyu ni president w'Umutara tangira tubwira uburyo kibatekeje guhiwa mugani waruvuze ngo ibyananiye ngo mahembe mwongeza bishobora ku murongo wa telefone rero ndabona banyereka ko yamaze kuhagera mwaramutse neza president mwaramutse neza mwaramutse hakaze murakoze nyagatare bwake amahoro akavura kabagezeho Egati amahoro umunsi wejo guhera umunsi wejo twabonye akavura no ukabyetse gatoranyanga meze neza cyane n'amahumbezi arahari rwose nta zuba rihari ubu ngubu inka nta kubura ubwatsi hariyo zabuze ubwatsi nazo ziba zaromanzera kurumanga no kubura amazi hari izuba cyane rwose abari amafari ku butabona ibintu bimeze neza babyita icyanda Perezida Umutara FC mutuzaniye iki mu kanya muvandimwe Julius niwe yavuga ati byananiye za Nyagatare Football Club Umutara FC ni ikipe imeze iteye ite mbere yuko twinjira ku kwemerwa gukina mu cyiciro cya gatatu Ba murakoze nuko mu bivuze ikipe yitwa Umutara FC abanyiyoboye nitwa Turamyumukiza Pascal ikintu tuzanye nuko intego cya mbere na mbere dufite intego yo kujya mu cyiciro cya kabiri ntabwo intego ari yo kuguma mu cyiciro cya gatatu naho ibigendanye n'ubushobozi burahari turi abagabo bane bagize igitekerezo cyo kubanga reka twishyire hamwe dushyire ikipe mu mupira w'amaguru wo mu cyiciro cya gatatu tumaze kumenya yuko habayeho gahunda yo kwiyandikisha ibyo twasabwaga tugerageza kubikora bitanga ibyangombwa muri federasiyo mu basuwe natwe twarasuwe bari bagombaga kugaragara ko bujuje ibisabwa ikintu bari basanze kidahari yari amaza ikibuga cyari kiriho amazamu y'ibiti ariko twari ni cya kibuga cya Musherinzi ni ikibuga cya Musherinzi nicyo kibuga twateguye nicyo twanatanze rero bitewe n'uko hano hakunda kuba mbiyashi hakunda kuba abantu bakunze umupira w'amaguru gahunda ihari ntabwo ari ukuvuga ngo ni ibintu tugiye kuzamo ngo twikoze ndetse twongera tubivemo hoya ni ibintu tugomba gukomeza kandi bitewe n'uko dufite urubyiruko rwinshi rukunze umupira w'amaguru urananiwe umurenge uhana imbibi n'igihugu cy'Ubugande ibyo ni ibintu tubona ko bigomba kuzagira ikintu bimara cyane ko bizafasha urubyiruko kandi natwe ubwacu bizadufasha kuko ntabwo umupira w'amaguru usibye ko abantu benshi bakunda kwibeshyaho kuba mukora ku mbibi ngo bigiye kubafasha iki n'Ubugande ikintu bigiye twe kudufasha kandi bikomeye ni uko bigiye gutuma urubyiruko rwacu rugomba kubona ikindi kintu ruvugiramo mu gihe ruzagira rufite umwanya te gahunda y'uko muzateza urubyiruko imbere nibyo na gahunda yo kuzamuka mu cyiciro cya mbere ariko si ubwo bushobozi cya kabiri ubwo bushobozi burahari ko tuzi ko umupira ikintu cya mbere iki ubushobozi turabufite abakinnyi bashoboye barahari kandi natwe ibyo tugomba kubaha turabifite ubushobozi burahari nta kibazo aya naho bihuriye Nyagatare FC irahari n'Umutara FC urahari igitekerezo cyaje gute n'ubundi aho ngaho muri Musheri kugira ngo mube mwagire ino ekipe ubundi busanzwe muri make nge nari nsanzwe mfite centre iyo centre yajyaga ikora ibikorwa n'undi yitabira no mu ijabo dufite hasanzwe duhereza n'ubundi abakinnyi amakipe na Nyagatare FC abakinnyi twagiye tuyiha centre yitwaga Musheri Training Center ni centre yavuyemo umukinnyi witwa Munya ni Munya niba nibuka neza uwo mwana aruzi umupira witwa Munya uwo Munya ni umukinnyi wayikuriyemo abana babiri harimo umwe bakina muri Kirehe wo bita Mushimiyimana Emmanuel n'uwa Leta Odara abo bose ni abakinnyi bakuriye muri centre yanjye nziza cyane kabisa Munya akina he ubu ngubu Munya nawe nta kipe ari bwakinemo ariko nawe azakina mu kipe cya gatatu okay nabyo ni byiza muzamukoresha nawe azakoresha ku myiteguro y'abakinnyi murumva mwatanze n'amaliste muzakoresha abakinnyi bameze batubundi ubundi dufitemo abakinnyi bagiye bakina mu cyiciro cya kabiri barahari dufitemo abakinnyi n'ubundi bazamukiye muri centre dufitemo abakinnyi harimo n'abakinnyi bagiye baturuka hirya no hino harimo abakinnyi baturuka i Bugesera harimo abakinnyi baturuka muri Kigali abakinnyi baturuka i Ngoma n'abakinnyi bagiye batandukanye noneho hakaba hari n'abacu bari muri uyu murenge rero ni kuri iyo gahunda ni nayo mpamvu twarebye ko tugomba ko dufite intego kugira ngo ikipe izamuke twanateguye gahunda ya rokari tuba turikiri mu bikorwa byo gutunganya aho abakinnyi bagomba kuba ariko aba hano bo n'ubundi bari basanzwe bo bari baratangiye imyitozo barakora Perezida tugana ku musozo ni
ni Umutara FC uje guhangana nibyo nkuko mwabivuze ariko akenshi tudatubona amakipe hano mu Rwanda na even n'amakipe afashwa n'uturere ukabona igihe runaka kirageza huye na Strago abakinnyi ntibahembwe abakinnyi bari kukina batariye kandi yatubwiye ngo bafite amikoro ariko amikoro agera hakagira muzamuteganya gushaka umutera ashaka kuba abana bafite amikoro bikageraho birangiye ubundi ikintu mbajije kigendanye n'umuterankunga mbere yo gushaka umuterankunga urabanze byawe ukabishyira ku murongo kuko igaho kwe projet ntabwo ari umupira muremure kuko dufite na company iyo company yitwa Umutara Youth Company Limited rero ibikorwa dufite na tuzagenda tubigaragaza kandi tukigenzi munabyagura tuzabishobora muri make tuzabishobora kuko urumva twatangiye guhera hasi nimba twaratangiye ari santere n'ubu kandi santere ntabwo twayiretse iracyahari aho abakinnyi abakinnyi bazaturuka arahari dukora no gushaka abakinnyi baza bakongerera abandi experience ari nabyo mvuga twakoze kugira dushaka abakinnyi baturuka hirya y'akarere bakeya baza bakongera mu bo dufite asante perezida reka turashimiye cyane ku mwanya nyuma wakoze